karimbo keza cyane kuva ku mugabo bita Creepy Vibes ni hano Lagos Nigeria niho twaduhereye ariko n'umutumirwa yahageze ewe ryo kwita Angelina ubwo ni ame ubwo oya na buda bwo yabari Angelina nyine umva byose byazagura na melody yaba hari umwe wiganye ndi gusa umuntu turi kumwe uyu munsi araseka ibyishimo bikiyongera dore ko twe tuvuye mu minsi ya Saint Valentin ubwo wahaye ngo umugabo yasekeye cyangwa se umusore yasekeye muri Saint Valentin cyangwa abantu yasekeye muri rusange Okay, thank you. Yvette Mutoni Ose, Pretty Queen. Muri Stimate. Yes. Yanitwa Kaitesi. Umuntu ubukura umusaza amafaranga bya hatari. Iyo mico uraza kwitubwira. Nkaba ndi Mama Saranda muri The Secret. Nkaba ndi Nina muri Inunzozi. Yeah, n'izindi. Ni byinshi. Thank you. Alright, uno musi rero urasa neza ariko wenda tutarajyana kure. Jacobine yari yahereye karamereye nabi ambaza ibintu bijyanye na Saint Valentin. Saint Valentin rimeze gute kuri wowe? Oh, it was awesome. Wow, that's nice. Neza yaguhaye urura? Blaze? Oya. Chokoza my juice. Shahura ngara. Okay. Murakoze. Biterwa n'urura. Ururabo n'ururabo wishaka murura. Ubwiki gitovu. Ngo ngoro baramvuki. Yakubwiye ko yambaye urabo se? Yavuze ngo ururabo biterwa n'urura. Oh, biterwa. We no kugiti cyewe wenda wasigira urabo kuri wowe. Namuhaye icupa rya nashaka kwamamaza. Ya jubimenye. Ile gashisho kukurutira urabo bro. Yes. Unajua? Eh. Aba ni kuzi kazi. Ji, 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 rimo. Ariko urabo. Urabo se wa. Urabo se wa ituru wa rusamura. Ariko nabonye abantu bahoze ba postinga indabo hantu ziri. Sha ziri mu myanda kuko ngo wogeje zara. Ya. Zamaze kuguta nuzi. Urega rwo gasanga buryo umuntu agoye n'ikintu kagishira mu rubavu. Ukumva ko nuki kuguye neza wa muti besibo. Ukabyishimira. Kwibika ni buna none wenda tunatangira Queen ngiye mu muzi cyane. Sinema utarayinjiramo bikabije ariko ngo maze kumbwira amafilme atandukanye numvise na afite urwego rwiza ariho reka twitangirire ubundi ujya kuza muri no industry ya showbiz cyangwa se entertainment wahereye hehe byatangiye gute byasabye iki actually kujya mujye muri sinema natangiye muri mu ma video clip ariko atari ibintu byanjye nyine tumbikora nk'akazi nimvamo acting biza kurangira nyine hari abantu bambonye muri video babona ko nafite nka muri movie yabo baranshaka njya muri movie yabo yitwa Igikomere niyo filime ya mbere nakinyemo birangira nyine ngenda naguka nisanga mu yandi ma projet y'abandi hari nka rya rugo 2015 kubwiye ndirimbo ya kubwiye ndirimbo ujya mu ndirimbo bwa mbere c'était en 2015 cyangwa bon indirimbo ya mbere nagiyemo ni ya Jules Sentore yitwa Kora Akazi mitajya mu ya King James ndagukunda ariko King James King James ni umuntu wacu mu gihe kuno macakiri indirimbo tuze kwereka abantu mu kanya turi mu gapu muziko gakeya kugira abantu bakure ku ntori icyo no wari kwakira umwatu ubwo hari rwanyine umuntu wasekeye kuri Saint Valentin All right. Ubwo rero indirimbo Jules Sentore Kora Akazi uyigiyemo abantu batangiye kukwegera. Umuntu wa mbere wakwegera akubwira ati waza muri filme yacu gukina. Yari inde ese yakoresheje aya magambo? Ba ubundi ntago Kora Akazi yahise isohoka. Hahise haza ndagukunda nayikoze bwa kabiri ariko iba ari isoka mbere ndagukunda King James isohotse rero acting yari imeze neza urumva kaya ni n'ubwa mbere natinze like n'ibintu bya muva ariko mbona nyine tunaye nabikoze neza ngo barabikunda bansaba kujya muri movie njya muri movie naho nyine ngezemo ndatwika bigasawa rero birangiye nyine abantu batangiye kubona ati ya mwana arashoboye urumva movie ya mbere wakinnye watwitse wari ufite iherori yo igikomere na kimwe ndi narakomeretsaga abantu oya nari umwana bon nafite petite sœur wanjye
hanyuma dufite mama na papa ariko papa nyina ari umuntu nyina ugukora ibintu nyina by'amafuti byo gucuruza abana b'abakobwa so mama ari wa mama muhora mu rugo ubwo ariko ari njye wari mukuru nye ninge wagombaga gufata responsibility za mwana wanjye mugiye mu madahari kinege so nyine biza kumviramo igikomere ko papa wanjye ntabwo yabwiraga mama akazi akora mama gahora bese bimeze gute ukora kai kazi nyine akamusobanurire birangira mama apfuye nyine papa musunitse akubita umutwe ku meza arapfa numva nyine binviramo igikomere kinini bituma nanga papa biragoye lo kuyikina biragoye sinzi wenda abakinnyi ba filime barasa no kuduha updates kuri nimero kubanga bw'ibyuma badufasha dushyiraho nimero kugira ngo tubishobore kumenya ikintu abantu bareba sinema nyarwanda se Hollywood igeze kuki uyu munsi niba yaratangiye amaze imyaka irenga itandatu ari muri no game se babibona gute se hari icyo yishe hari icyo yafashije cyangwa abo babona aho yahereye akina kugeza kuri uru rwego bimeze bite baragerageza batubwire uko bimeze hanyuma ku kindi kibazo nibaza ngiye kukubaza n'ubundi twita tujya kuri Citymen ni filme yaje igakundwa ikigarura imitima y'abanyarwanda cyane cyane biragoye ko rwose wabona abantu badakurikiye izo saha n'ubundi bari kureba Citymen kandi ubundi bikagaruka nkawe byaje gute kugira ngo ugiye muri Citymen Actually, City Maid, you know, Unko Blaise, he was called the introduction of Mama. So, when I was in City Maid, I was the boss of Kennedy, Yuba. I was like, bikunze atariko kubera ko nzi ko ubashije don't worry ni nta gukinisha muri Citymen nzagukinisha n'ahandi bose Citymen sinabitindaho birarangira ubwo hashize igihe kinini haciyemo umwaka umwe cyangwa ibiri umwe n'igice gutyo mbona barambwiye ati urakinira muri Citymen numva ko nyine ari kugenda nkakina nk'akantu gatoya birangiye nyine muri Citymen ngafatiyemo bitujyamo kabisa hanyuma kuri iriya role yo muri Citymen n'ubundi ubu byumva uti wewe bakibikubwira wabyakiriye ute kugira ngo none uwisanishe ugere muri character traits neza yiri umwatrice wumva wowe wiyumvamo kuba uri professional ntabwo ngiye ku giti cyane navuga ngo ndishimye ngo mu professional ariko ku giti cyane nzi ko nshoboye so rero role yose bampa mugenzi yuko donc iriyubashye ifite message iri gutanga yafasha abaturage muri rusange numva nta kibazo so narayumvise numva role ya bampaye numva nta kibazo nyifiteho ndavuga wow why not se njye ntayikina neza ikagera ngeze so ndanabishimira imana ko harengejeje ubu ngubu iriya role njye hari igihe mba numva mfite ubwoba hari umunsi umwe Nick yari aje gutongana na onkwe wiwe ndavuga ati ubu ngubu wasanga bagiye nko kurwana nyine nkareba nk'ukuntu uri kwakinga avuga ati biriya bintu abantu bakinga baba bafite akazi kenshi nk'iyo muri kuri seti biriya bintu bisubirwamo inshuro zingana iki kandi ufite amatsiko wenda n'abandi bataragera kuri seti bari gukiniraho amafilimu gukina filime biravuna ariko nibaza ko wenda natwe turavunika abakinnyi ariko buri muntu uba uri inyuma ya kamera aravunika cyane cyane birenze ni uko akenshi nyine atamamazwa nk'umuntu umuntu uri inyuma ya kamera niwe utuma umera neza ariko uzi kuba uhagaze ukajya ubwira umukinnyi ati sigaramo akina iki kandi waba ahagaze wenda akenshi urabona akina wicaye so kwatinga biravuna ariko nyine tu kuko uzi ko ari akazi ugomba kubijyamo ukavuga ati reka nkore icyanzanye ukabifata nk'akazi nk'uko waba wicaye muri biro utabuje nanone bisa bicaye muri biro nabo bararambirwa so akazi ni akazi biraturyohera tu kuko tubikora tubikunze abanyarwanda iyo babonye ibyo ukina barabizi ko uri umumama
barabibona character traits uba wahawe no no feedback imezite turacyari muri babanyarwanda bacyumva ko ibyo kina ari byo bayemo turacyari muri ya societe yumva ko nta mukobwa cyangwa se nta umuntu wagakinye ibyo ngibyo cyangwa turi kubyumva none ubu bari nuko abanyarwanda asambwa n'abanyarwanda gusa ariko ahanini twese twese ko abanyarwanda bakomeza ibintu batareba icyo umuntu ashaka kugeraho ahubwo bari bikiri muri mind yabo so kugira ngo njye gukina filme nuko hari icyo nibonye umuntu ashobora so umuntu azi nyengera ko njye Yvette nakinye nk'uri umuntu amafaranga hariya tuturi gukina live isanzwe ibaho kuko ibyo bintu bibaho nimba umusanzwe nzamubwira nti hari ibintu utari kunkorera va ahangaha usubire iwawe kandi afite iwe bituma no wundi wari ufite n'iyo gahunda kuko abo basaza barahari ofcourse barahari rero usanga hari umupapa wataye umugore we mwiza akagenda agasanga umukobwa akamugira ihabara uwo mukobwa ntabwo amukunda bo abagabo nyine sometimes banameze nk'abana ahageze bakamufata neza yumva ko ari sawa ariko buri mukobwa uzaba ushaka kugira icyo agukuraho aza gufata neza byanga byakunda kandi abizi neza ko hari umugore asize mu rugo rero buriya mu bintu dukina ubuvuga ati se wenda ndi guha mesaje abantu njyewe ntabwo byanca intege kuko hari wenda hari ababigerageza ariko ntabwo byanca intege ahubwo bimakoraje ntabwo ni wawe ibyo nakinnye byabakoze ku mutima wa wundi uzi ko akora amafuti arashaka avuga ati ibintu bitazambaho reka nigumire iwanjye n'umumama wanjye reba mfite umukobwa umeze nka Kayitesi siyo hari abo bimotiva siyo ariko hari n'abavuga ati eh wapi rero njyewe ibyo nkina biranejeje kuko birantunze ntabwo nita ngo ku bantu ngo baravuga ngo iki ahubwo ikibi ni uko naba mbikina nanabikora so ntabwo rero buri gihe uzabona comment nziza gusa ugomba kubona n'imbi ariko iyo mbonye imbi cyane nizo zimpa imbaraga nk'uvuga ni wawe uriya byamubabaje kuko ari kubona kuko ari nyine yanagiye muri mudu ya mubi ari wenda kugeza uyu munsi sinema nyarwanda iri kugenda ifata indi ntera Yvette uri umwe mu bantu nyine bayirimo uri muri cya gice cy'abantu bakina sinema nyarwanda ariko se nk'umunyarwanda ugifite mu mutwe ko dufite ikinamico ari byo mukora akabifata akabigira ikinamico nyine ibintu uyu munsi mumaze kudevelopa bibatunze wowe wamuha uwe butumwa nta butumwa namuha kuko hari abantu bigize abantu nyine bo bapingana sibyo buriya nudakunda iby'iwanyu nta butumwa bagenerwa kuko babikora babizi sibyo buriya twagakwiye gukunda iby'iwacu first of all mbere yuko dukunda iby'abandi gusa umuntu yirirwa yasariye filime zandi byemewe wenda ni byiza kuzikunda sibyo ariko buriya wagakwiye no kuzireba uvuga ngo reka ndebe itandukanyirizo riri hagati n'iyi wowe uzanatange n'igitekerezo ariko ni wowe upinga iby'iwanyu bizahura hasi cyangwa se n'ibintu azamuka kuko waba wishe mu mutwe uzabona ko ntabwo bari kujya nawe rwo bavuga ngo ni amakinamico nyine ukabona badupinze kandi twari tuzi imvune dukuramo muzi n'ibiceri mukura ese ibiceri biraboneka ubundi mpfa biraboneka cyangwa ntabyo ushaka iyo uzi agaciro kawe ibiceri urabibona so iyo uzi ko ushaka kumekinga hiti ubwo nyine uhora nyine mu gihe cyo gushaka ariko ugasaruranye nta niyo ubonye nta n'igiciro ukuyemo so rero abantu badakunda ibyabo nibo bahora bavuga nyine bakuduse bya bakavuga ati ah biriya ni amamutse rero n'abafite bagiye bavuga ati ive reka mubwire reka twemeza uri umwe mu bakinnyi beza bakina njyewe nanahamya ko bakina akazi kuko urumva nk'iyo rero uri kuyifata uri mama bebi wifite n'abana ugahaho ukagikura umuntu nyine ibiceri bye ni kuva ukamusopa umusopa nyine umukora mu mufuka gato biba bigoye abantu bari kuduhamagara ko bitari bukunde ahubwo nyamwe kohereza mesaje niba ari ikibazo cyangwa se igitekerezo inyunganizi baha ego abakinnyi ba filime nyarwanda andika esemesi yaba kuri watsapu cyangwa se esemesi isanzwe mesaje turayisoma alright nari ndi kukubwira umwe mu bantu bafata role zifite ziri risiki nyine ubwa mbere igikomere kiraguhenjuye uraguye urapfuye umwe mu bakinnyi beza kabisa agenda abyemera bwa kabiri ejo bundi rwose urimo urakura abagabo amafaranga ariko se ive ubundi faranga ry'ino sinema wariye rihagije ubwo guti nanjye nariyagatubutse hano iyi miliyoni narayimize cyangwa ibihumbi magana abiri cyangwa ijana ni ryari ni muyihe poroje wayariye
Bon, jewe mbona projet zose nkoramo. Ha sha zizi. Yagukwisa ibikeri bya danje mu cyaha. Cyangwa yaguhaya ndi mahirwe ku kintu. Nago reka nkubwize ukuri nago projet zose. Nago zitujyana ahantu hamwe. Stimedi si wenda nabo twarane banyumve nabi. Stimedi. Gose tujye tunabyemera twese dukorera umuti. Kubera ko ushobora kuba Ivete narahere mu mavideo. Nkayera kera. Ukina film. Ya. Ukabona abantu banyine bamwe na bamwe. Barankunda, barabyishimiye whatever. N'abafans. That's nice. Ariko Stimade harengeye kuri side ya Stimade haraho yangejeje. Kubera ko nyine hari irindi zina yampaye bituma hari n'izindi projet basha kujyamo. Ya. So, kuvuga ngo yamfashe neza mwe mafaranga. Oya, ngiye mureka mwereke Jacobine ataza kunyikira ikibazo. Ari abantu bavugaga ku finale ukabuguti. Aka gace nange ndakajyanye. Karahagije ndumva nishimiye. Kuko reka ngo urugero Jacobine. Ibyari byo byose harakazi nawe ushobora kuba warakoze. Na makeup umuntu akagupfumbatiza idolari 300 akakubwira ati Jacobine. Harabaguha 50. Twara yangaya nawe akagupfumbatiza. Akitaye ku kintu. N'uyu nawe harahamwe yigeze afata igicara akavuga ati sha wagicere. Okay, je. Muri filme cyangwa mu ndirimbo, ibi byose gusa. Muri movie hose mbona bisa ahubwo bitanye ni promotion kuramo. Kubera ko ibice byo muri movie rero ni bimwe. Muri movie no, we never know kubera ko nta nimba muri Stimade nkina iminsi itatu mu cyumweru. Hari indi movie nzakinamo iminsi itanu. Nta grob zabingana. Ntabwo navuga ngo niyi cyangwa se kugeza ubu iyo wishimiye cyane ni iyihe. Bon, zose ndazishimiye kuko nta nimba nazishimiye hariyo nta kinamo. Kuko nawe njya gukina muri movie kugira ngo amafaranga gusa. Nawe ndebaho izangize. Yeah. So, amahugu videos ama video buriya biratandukanye ama video hari video ujyamo kabisa ugasanga umuntu agwaye respect. Kwa video mu shooting umunsi umwe ariko movie ni ibintu nyine bikoraho. Yeah. So muri video sha umuntu wankoreye tu ni King James tu. King James yagupeye aheruka ibiceri bya video cye wenda kugira ngo tudatinda reka tubanze turaka karimbo ka King James na DJ Colomba ritayari barebe Queen cyangwa se Yvette Mutoni wa se ukuntu yari ameze duhite twigarukira muri The Play kuri BTM TV twihuta cyane tunareba n'ubutumwa dore ko rumaze kumbaza niba koko Yvette se afite umukunzi cyangwa nabi. Ibi ni ibintu biba biri kugenda bikurikirana turaza kubona kabisa. Alright, Blue Stone nyuma yuko tumaze kureba King James mu ndirimbo ye nziza harimo nyine mu minsi turi kumwe hano kuri uyu munsi niba ndi bumwite Miss cyangwa se Queen nk'ibisanzwe iteka ryose. Queen video turayibonye ariko iriya video harya ngo ni 2010 na kangahe? Na gatanu. Eh, niyo video yaguhembye bya hatari ntubihakane. King James yarakuremeye kabisa. Sha. Eh. Hari ufite umubebe? Hano mfite ibibazo. Ufite umubebe? Si. Eh, esha na kundi wari ufite umubebe ujya muri video usakuriya abasore wabakizwaga n'iki kiragiye rero nge wenda nkwibarije ku bijyanye n'ubuzima n'ubundi tubamo buri munsi abastar muba mu buzima bwo gukundwa n'abantu batandukanye ariko by'umwihariko nk'igitsina gore ufite abantu bagukunda ibi biza no gutuma wenda nibaza ese uba managing ute noneho uri no muri filme y'uruhererekane ica kuri televiziyo zikomeye mu gihugu meze nkatwe meze nka BTM TV ariko se uri managing ute abasore bacitse ute kwanza kuri ndimba King James. None se abasore abagabo bahora so rero kuvuga ngo wajya gute ahubwo wamenye ko bimanaging niko bimeze bari benshi byatari kuri no video King James n'ubu babahari ahubwo wamenye uko umanaging abantu uhura nabo harabaza ari uko bakwikundiye tu hari n'abaza bafite ibyo bashaka guprofita bose. Wenda Jacobi reka duhere kuri ya mesaje yanjye ntumwite usome kuko ukuntu mbona ari uruhererekane zimeze nka Stimade kabisa mesaje ufite ni nyinshi ariko bimwe mu bintu wenda tutatindaho ni uko twakiriye umusta Queen. Uyu munsi Queen ahagaze gute? Ndabizi watubwiye ko ufite bebe ariko se kugeza ubu uri single urashakishwa uratuje burya ari umuntu basinga reka basatisfied muri Yesu cyangwa rwose ufite umuntu nyine uguha ibyishimo bimeze gute? Ba turi mu bantu bakirinda byo yego we
Ati ikibazo ndi kubona hano ati hey ni Kelly Jacobine kabisa ndabakunda Yvette na mama nemera cyane kuko ari kuko ari very inspiring kabisa turamukunda cyane mama wirwanya umva mother no gukina wow nabanza subisa kutwihuta kuba single mother biguha motivation yo gukora cyane so gukina nakaza wa muntu ukubaza iby'abagabo ndumva yasubijwe yeah Single mother, you need a mother of it. Let's give you a bit of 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 Tangiye nyine bitanye kuba byinshi so
Hari bimwe mu biganiro umuhanzikazi Young Grace aherutse gukora kuri za YouTube ni ibintu abamaze iminsi ni project ndende ngira ngo zaranakomeje ariko Young Grace kuri wowe mufata nk'iki nakubonye muri show ye imwe navuga ko ari na show ni Single Mother Vibes yerekana uburyo abamama batwaye inda ari batoya ndetse ugasanga sometimes ni babanye n'abagabo ariko bakakomeza kwirwanaho wowe Young Grace ajya kukwaprochinga kugira ngo uze gutanga iyo témoignage n'urubyiruko ruhenspiration cyangwa se banakwigiraho byinshi byo kuba birwanya uko abutunze famiye yawe kugeza uyu munsi Young Grace mwabigenje gute umufata nk'iki kuri wowe Young Grace byatangiye tuvugana nk'inshuti zisanzwe like nk'umufana cyangwa se nk'abantu bafite ikintu bahuriyeho bari muri music muri sinema ariko still I'm an actress akaba umu artist so wenda maybe amenye ko ndi Single Mother turayipanga nari nkabona hari ikintu ushobora kuvuga kuri Single Mother ndamubwira tuzapanga ikiganiro turayipanga turabikora de plus tugomba tuhura cyane tujya tuba bashuti tuba best friend ku buryo tujya duhana ama ideas tukagenda wenda mu biganiro bimwe na bimwe tukagenda nyine tunagira ibindi bintu twongeramo ni ihe idea Young Grace yaguye kumva igukoze ku mutima cyangwa se n'iki Young Grace yagukoreye kugeza uyu munsi utamwibagirwaho ibyo biraza gutuma wenda yabaraguhuje n'umuntu nka Chakubin ukomeye abaraguha interview niye cyangwa se akaba yaragukora ikindi gikorwa akaba yarakujyanye wenda ahantu utagiye mbere ndebe ni byinshi mu bikorwa umuntu yibukiraho undi ni icyo ngo gashobora before nago ngiye nigeze njya ku gisenyi so ni wawe niwe muntu wa mbere watumye njya ku gisenyi nakujyanye iwawe yeah mani ishimwe cyane amen ni heza Ni bande mwahonye mu muri yo cyo akuri ku gisenyi ese bon ha Ndabanye mere nka somo bibanze gose ko abantu bari ku Dusigaje ni minota mikeya ibazo ni byinshi actually reka dusome message ebyiri kugira ngo tunamubwire nawe wende ko nabanza tubwire Nabanza tubwire ese yahuye nabande mama we Young Grace reka mbaze musuze ni umuntu ukunda the play nawe cyane wow that's nice wow mama muri kuvugana wenda muri memories wena Young Grace ni kicini yagukoreye ni ndeyo yaguje nawe ukunda cyane ibyo bintu warahanda nabibonye Reka twigendere umukobwa wacu azi guseka cyane kubanga bw'ibyuma badufashe batwereka umwana yaseka uburyo uramwerekana No, Young Grace yamuje na famiye papa, mama, umwana we, bro wiwe, sister we wundi Bakwakire neza? Cyane rwose Ni icyo nishimiye cyane kwa Young Grace Umuryango ugufata ute? Bariko bishimira abantu umuryango bagufata gute se ko ese Young Grace ari batinzeho cyane ko Young Grace nuko ari umuntu nuko narabona nuko Young Grace ni shuti yo
Micho coins. Yes, wenda wanureka tuarenge, aliko njewe mfite nindi message. Jacobine, leba message jiri, tukuyuhuta tusigashi minatamu chena. Uyangitze mujifaranza, aliko ndavishi ramu chinyan guanda ni huse, kukira mwine nasama nga wazangari mbi. Aji bitien nje, ndasaba ivete ko, tugire ni basho warafe merako umana uyu yanja muri sinema. Ya, wali choisi kuko nandi, wali choisi. Memerako umana kuhitiramu? Ya. Right. Mhmm. Chindi. Mana ya nje. Nibijinshi, nibijinshi chane. Na niku baza ngo uraza kutugiri usoza wa nubenshi wa shiruko waftima nuzo kubuchi na filme uraza kutugiri na mawabaha kuko, ey, sha. Nibenshi wa liku miwaza? Hano ni wazo vili hano, mana ya nishu kandia mumba wali. Okwi, ni watu gira munashaka kuchi na filme chase kujamuri muruhano kwa cinema nyarwanda, isabichi, chambwa sebi kukwa mute. Buri icyo kundura gikurikirana kugirana update. So kuri ubu ngo nuko ndahajemo kibazo nyine cyoreza cyateye. Ariko muri gukina neza. Bo turakina abari basanzwe bakina. Ariko ubundi imbere abagaho casting. Ariko ubu ngubu biragoranye kurumva casting ni ahantu hateraniye abantu benshi kandi ntabwo byemewe. So umuntu ukunda gukina yakitabira casting. Ariko nyine mu buryo kubera ubu ngubu nyine bitagikunze wenda sinzi no kugenda ushakisha amakuru y'abantu bafite movie bashaka gukinisha abantu hari n'abagenda babipostinga ku ma status yabo cyangwa se ahandi hantu ku buryo ubibona ukavuga ati ok mfitiye impano nakugira iti ajye ashaka abantu utu nimero hasi ukavuga ati reka wenda rubaje gutariza amashuri isumbuye biterwa n'umukinyi bakeneye ntekereza. Yes, ngira ngo ubashije gukora iyo character neza ni utaba utarize. Ya, iyo utarize. Birakunda. Hari igihe bishobora gusaba ko wabwira ngo hari ururimi uzi kuvuga, wenda utabizi nabyumva biragoranye, ariko ntago sinzi ntago buri gihe bareba ngo warize ayo mashuri. Hanyuma abantu murambabarira rwose ibibazo ni byinshi ariko ngiye gusoreza kuri iki ngiki uyu muntu yanditse yaratubwira ati akoresha izihe mbuga nkoranyambaga niba aricyo ntasubije ujyeyo mubaze bidaciye binyura muri na telefone ubwo urababwira social media platform ukoresha kugira ngo baganire nawe byihuse bamwandikire bamubwire uburyo bamukunda kuko yatubwiye ko anyuzwa ariko yabihisha umuntu bakunda ari nawe nabonye ngo se nkuko nge ndi single fata Wawusa wa bebe. Bache. Sinajua. Ok, kuri Instagram mworesha Pretty Queen 250. Kuri Facebook, wanda Facebook si mwanda kukoresha chani. Wanda ufte misaru shaka kunyandikira. Ya kunyandikira. Ya. Ni Pretty Queen was 250. Oya kuri Facebook ni Mutoni Vete. Mutoni Vete. Okay, Yvette, wenda tutaraja gusezerera dore ko tukigufite nk'iminota nk'ibiri hari project nshyashya ufite zawe n'ubundi uburimo buri munsi ni ryari uheruka kujya muri video cyangwa se nihe video nshyashya ufite bo video mwaka kujyamo ni iyo twakoze Jean de Dimanche ya Young Grace yes iki cyumweru gishize Ya, turi mardi, twakoze ejo mundi. Ku cyumweru. So, ni kamwe gusonje. Ah, ndumva risaba cyane. Alright, reka tugushimire cyane Yvette. Reka tugushimire cyane ndetse dushimire abantu bose bari gukurikira BTN TV kuri uyu munsi wo kwa kabiri. Byari by'agaciro ari Blaise Jacobin ndetse na DJ Colombe, kwanga bw'ibyuma Irene ndetse na Atresol. Reka mbifurize umugoroba mwiza. Twe turi kumwe na Jindutse ku munsi wo kwa kane. Blaise. Blaise.